impamagaye nari umurozi, impamagaye nari umujura mubi, impamagaye nitwa izina pfubu, impamagaye nari ikiragi, impamagara ari ku cyumweru saa munani nari ngiye gutwika umwana w'umukobwa yari ari utwanjye ku wa mbere. Yarandiye pome imwe niyo yari azize. Yera impamagara ifata saa munani nari bukora amadega ku wa mbere azize pome. Ikimara kumfata irambwira ngo wanyemerera ukambera umukozi ndayibyate ndavyemeye. Hari inzira byaciyemo mbere yo kubyemera, yabanje iranzengereza iraniga ndemera. Fina Roma maze kuvyemera ibonye ko mbyemeye, umuhanuzi azana intoki ebyiri zino izi mu biganza by'abahanuzi hawa mwimbaraga akubita mu kanwa namwe ati nkumaze ivata mu kanwa agenda umvugire ako kanya ururimi ruragubodoka bandavuze eri Imana icyubahiro. Hari Imana ikora, hari Imana ivuga bikaba, hari Imana itegeka bigakomera. Nabugingo n'ubu narayemereye zorinda mpfa nkorera Imana. Mwakiri nasho za bene so, uwo muntu mwegeranye mumbariza ngo ubuni sangapi mugengo reba ku isaha yawe Imana ijya kuvugana nawe akanya kandi iravugana nawe live. Yarambwiye ngo icyo uzavuga mwana wanjye nzagifinansa, hereza Imana icyubahiro. Yamo byakozwe n'intumwa aho 12 babarira tugendane kandi nago ndi butinde ngiye gusoza. Nago ndi 12 ibice byaho murongo waho wa gatatu arabango abonye ko anejeje abayuda agira gute ariyongeza afata na Petero. Aha agira gute abonye ko umva icyambere abonye ko anejeje abayuda ariyongeza afata na Petero. Gatandatu Herode araye ari mu musohore iryo joro, Petero yarasinziriye hagati y'abasirikare babiri aboheshejwe iminyururu ibiri, abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu y'imbohe. Nuko marayika w'umwami Imana ahagararaho, agira gute ahagararaho, umucyo waka mu nzu. Marayika akoma Petero mu mbavu aramukangura ati byuka. N'ingoga iminyururu imuva ku maboko irawo, marayika arambwira ati kenyera ukwete inkweto zawe abigenyo. Arongera amubwira fubike umwitero wawe, asohoka aramukurikira ariko ntiyamenya ibyo marayika akoze ko ari iby'ukuri, ahubwo agira ngo abirose mu nzozi. Banyuze ku barinzi ba mbere no kuba kabiri bagera ku irembo rikingishijwe urugi rw'icyuma rujya mu murwa bikingu. Dusome dusoza. Petero agaruka aribwira ati noneho menye by'ukuri yuko umwami tumye marayika wayo
ikankura mu maboko ya Herode ikanye ubwoko bw'Abayuda bwatekereza byose uvuga cyane abana dukurikizo 18 uyu murongo bukeye abasirikare bashiguka imitima cyane bananirwa kumenya uko Petero yabaye Herode nawe amushatse agira gute Herode nawe amushatse aramubura Dusome n'uyu murongo muri Matayo bice byaho bibiri murongo wa 19 aravuga ngo Herode amaze gupfa amaze kugira gute gupfa marayika umwami Imana araza abonekera Yosefu mu nzozi ari muri Egiputa ati byuka usubize umwana na nyina mu gihugu cya Isirayeli kuko abashakaga kumwica bagize gute bapfuye ndahanuye mu maraso ya Yesu ndahanuye muri Yesu watuvuki uyu munsi ndavuze ngo Herode wawe aguye inyo muri iki gitondo Herode wakurwanya aguye inyo Herode wagwanya Shiro aguye inyo umurozi waroga Shiro aguye inyo afashijwe no kwipima ibyakurwanya barwanya abana barwanya ubugingo bwawe Imana iravuze ngo byose igitondo bigize gute Herode wakurwanya aguye inyo Imana yanze ko Herode yongeze ibyakangahe ibyakabiri byari bigize gute byari bisigaye Herode aguye inyo niwe muntu wapfuye special mu masego bamaze kumumena majigo inyo babona inyo zigiye gutya ubundi abantu bizi ikigangano y'umuntu apfuye aturika amaze gatatu canwe kane iyo mpamvu Yesu yaje kwa Lazaro abango nzajyayo noneho yaboze yashwanyaguritse ariko ako ka Herode niwe yapfuye urupfu ruri special ako kanya mu masegonda bataranamushingura inyo amatwi abinyo igitwe kibinyo akaboko kabinyo akabuno kabinyo ndafashe ka kabwi kabwi imani bi Herode wakurwanya wa uri hano nkurikiye na umurikiye online Herode wakurwanya Herode wagwanya abana bawe ku ishuri Herode wakubujije umugisha wawe Herode wakubujije iterambere Herode wicangiro Herode wakarande Imana yambweze nkubwire ngo aguye inyo nyuma yo kwica Yakobo nyuma yo kwica abana barasheri nyuma yo gutoteza umwami Yesu amaze kuvuka nguyu mareka Imana asanze asanze Yosefu na nyina Maria arabwiye ati hungana umwana na nyina ujye mu gihugu ngiye kukubwira kuko Herode amugenza ngo amwice ngiye gukora akazi ajyayo fina Roma marayika wazanya amakuru yo guhungisha Yosefu niwe wagarutse bwa kabiri araza bwa ngo Yosefu wewe ongera afashe ongera ukuru umwana mu buhunzi ongera ukuru umwana ahantu wamukize bwira umugore wawe Maria aheke umwana we Yesu haleluya bwira Maria aheke Yesu nawe umujye imbere n'ibyawe mwisubirire mu gihugu kuko Herode wamugenzaga haleluya Herode wagenza akazi Herode wagenza Yesu Herode wagenza isura yawe Herode wagenza ubwiza bwawe Herode wagenza kayi yawe Herode wagenza amavuta yawe Herode wakugenzaga Herode wagenza amaze kugira gute amaze gupfa dusenge samuri kiganza cyawe Samuri kiganza cya
mumbarize gushitsa umutima mu nda Herode wawaguye inyo worship nakuna abakobwa beza nkamwe mwarari imbere y'Imana ugumane Herode Herode wabagwanya guye inyo nuko bihanuwe so Peter la bonafa utumeshi Herode wakurwanya aguye inyo utoto wa vija Herode wakurwa aguye inyo kuri kwima Herode papa Herode wakugwanya uyu mwaka aguye inyo ushumba Herode wakurwanya aguye inyo nikimana ivuze levera Herode wakurwanya aguye inyo nikimana ivuze muri aya masengesho uzamure haleluya Herode wabarwanya Herode wabarwanya Herode wakurwanya umva mubwira muri nahumu kabiri umurongo wa mbere hari jambo rimagodore mu mika y'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza akama masibye amahoro Yuda we itabati karame Yuda we komeza ibirori byawe byera higura imihigo yawe kuko umudaki batazogera kunyura iwawe yatsembweho hey mumere ikiganza ubwe ngo komeza ibirori komeza akazi komeza kurambagizwa komeza mariage komeza kurera komeza usame kuko wakurwanya yaguye inyo amen mana ndagushimiye umva papa wowe wambaye white atarambwiye ngo ikurinze kugwa kugase ese urabyakiriye rero bujya singunda guhanura manurira mu ijambo ako iyi ngoze ku majisho ndabivuga arambwiye ngo ikurinze kugwa kugase imana igukuye inyuma abagabo babiri n'umugore umwe bari bateranije inama yo kugirira nabi bari bayatanze bari bagutoraguye mwishya umva kunzira musimanga guca kereke pa icyuma kikikurimo mu mutima bakikurekura kikikurimo ima baragushaka barapfubura ariko imana iravuze ngo muri aya masengesho wa senze igukuye Herode imbere Herode wakurwanya guye inyo imana irambye ngo igukuye igisebo nikimani vuga igukuyeho igise nago zigisari cyari cyari igukuyeho igise igira hano kora hano genda mu biganza bya bishop agukore mu kimusho bishop mukore mu kiga umubwege ima imana igukuyeho igisebo bonye igisebo igisebo ariko Herode agwinyo cyangwa byihorere Herode agwinyo mbonye waruri mu modoka nimba yari yawe nimba bari bagutwaye mbona bagonza umwanya wayi wicayemo uca muri bakita mu kicyakira huri kimbere para ucamwo ukimenesha umutwe ubwongo bwawe busandarira muri kaburimbo ese uritwara uritwara genda mushumba gukore mu gihanga cyawe imana irinze ubwongo bwawe irukaga kwa bishop ariya imana irinze ubwongo bwawe gusandara muri kaburimbo mushumba mukore mu gihanga cye mukore mu gihanga cy'ubwongo bwe bwari bugiye gutakara muri kaburimbo ni umugore anyuze muri tabulizi komari imana amashibeshi cyane komari imana amashibeshi cyane imana yambwiye ngo Herode wanyu aguye inyo igira hano ihuta sengi ihuta vuba vuba nimba uri umukobwa nimba uri umudamu ntabwo mbizi imana irambwiye ngo ikurize gupfakara genda ko ikomereze ntabwo mbizi nimba uri umudamu ni ariko ikwe Professor Mavda Mavda Professor Imana irambye ngikurize gupfakara
komera imana amashimesha umva mama data arambwiye ngo akakanya tuvugane professor herode wa wakimara gupfa imana ikuyeho amarira igihe kirekire igihe kirekire wari ugiye kurira igihe kirekire ukamera nka rasheri yahojejwe kanga guhozwa ariko kuko imana Prophesy. Sawa. Usenge. Ndabona umuntu hano wariye warose ari kujya inyama mbisi. Inyama mbisi. Agire kucha dusenge. Inyama mbisi. Stand up. Haguruka. Inyama mbisi. Teri naguza. Ibi byose genda mushumba mene igikombe cy'uburozi cyaye warugiye kurya vuba vagenda akimene irukanga ariko sihute cyangwa bakwice Herode ni umugome bashaka gusengera abantu babiri bafite ibintu bibajomba hano mu bitugu hano ibimeze nk'amahwa akumva biramujombye kandi yambaye imyenda akijya azi ko ari kinyabwo akimujombye ahangaha ni wowe ni wowe si wowe gusa hemo nabandi Inida wundi vayo hano Kora kunuguza abantu bana wirukane aba bazimu byashaka kuva hano bigafata ubwoko mwese bagatamutsinira ariko imana ye imena kuyigira abana b'imana none yisina yesu yisina yesu kristo rekomere rekura pepo katika jina la yesu kristo anana mujende mwicane iki imana imvuze herode wanyaguye inyo Uherezi imana icyubahiro. Uherezi imana icyubahiro. Uherezi imana icyubahiro. Haleluya. Mbwiye ngo yanze ko Herode yongeze ibya kabiri. Haleluya. Iki yego. Ifuse yanze ko Herode yongeze ibya kabiri byawe. Byari bisigaye. Herode wakurwanya aguye inyo. Godore mu mbinga y'imisozi. Amakuru yuzanye nkuru nziza. Aje yamamaza iby'amahoro. Acira amahoro mu bana bawe. Acira amahoro mu kazi kawe. Haleluya. Isi motivation. Acira amahoro. Kuko umunya kibatazongera kunyura iwawe. Yatsembweho. Pe. Genda mushuma gukore kunda hari. Irukanga gukore kunda yawe. Gukoraho gusa. Urata wakira igitangaza. Papa data rambwi ndabwi mubwiye ngo abicisha bugufi bakuba witeka professor ngurano yabo nubukire professor ni cyubahiro professor nyuma yibyo nubugingo buhoraho irambwiye ngo iguhaye icyubahiro Professor, no kuri kwima, kuhai chuba. Na agonzi kufite, kuko na kuko tumenda ni misri. Kufite na agoni. Kwa nuko tuwezi, kuri shuti ya. No kuri kwima. Ariku, na taramgi. Kuba kuichisha mugu fikwa, kuhai chuba. Oga kaita na magakani tsewi jambo jitwa manager. Agonzi bintu waje kumanajinga muri gereza ariko kubga ya masengesho y'imisi 40 wasenze imana yo mwijuru yaremye ijuru n'isi mutunge ibiganza hano tumwambure ino myenda mbonye muri aya mase tumwambure niba imana ivuze ngo yohereje marayika hagarare ku bantu bayo imana yohere imareka w'imana agira guterata aguhagarare ho mwizina cyaye Jewe ndacyari muto genda mushumba agukore mu gihanga cyawe sinagukora mu ruhara genda mushumba agukore mu gihanga yirukane iyo roze mwizina mu mavuta wasizwe
umurambo ku muryango wiwe urumva egare gereza ariko Imana iravuze ngo kubgaya amasengesho yasenze y'imisi 40 Imana iguhagazeho Imana iburucemo ibitero by'abadayimoni Imana iburucemo imigambi y'abadayimoni Imana iburucemo ibitero bya Herode Samura haleluya Haleluya Ndagushimiye kubohoye Ndagushimiye ko uwanze ko Herode yiyongeza ibyacu byari bisigaye Kandi ndagushimiye ko ubutabazi bwawe buje n'ingoga Utubwiye ngo dukomeze ibirori byacu byera Uko munyaki batazongera kunyura iwacu Reka abana bacu bajyame mu mahoro biyorose imbabazi urukundo rw'Imana rubagote reka ababyeyi basenze 40 baryame mu mahoro biyorose imbabazi urukundo rw'Imana rubagote reka abagabo twasenze tujyame mu mahoro twiyorose imbabazi urukundo rw'Imana rutugote reka ababyeyi ba abasore n'abakobwa basenze bajyame mu mahoro iyo rose imbabazi urukundo rw'Imana rubagote tugushimiye ko warinze ubugingo bwacu rupfu amaso yacu karinda amarira ibirenge byacu kabirinda kugwa icyubahiro ni cyawe mana icyubahiro ni cyawe mana icyubahiro ni cyawe mana warinze shilo urinda abashumba ba shilo Urinda ba pastoro ba Shiro. Urinda ba protokole ba Shiro. Urinda ba Kristo ba Shiro bari hanze. Y'iki gihugu. Urinda n'abadukurikiranye bari hanze. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Ndabona Imana imenagura amaserekeye muri Shiro. Ndabona Imana imenagura amaserekeye muri Shiro. Uhereza Imana icyubahiro. Daimoni yarafushe. Afuhi ibihe byiza twagize uyu munsi. Mwari mugiye kubura umuntu w'intwari hano muri Shiro umuntu inyingi yitorero muri Shiro yaragiye kupfa ariko Imana iravuze ngo imuhagazeho nkuko yahagaze kuri Petero zopita la bone fotayasika Imana irabyanze Imana irabyanze ibahaye kuryo kurangiza umwaka ibahaye gutangira uwundi n'uwundi muzawurangiza muri mu mahoro kuko Imana iboherereje marayika kandi abahagazeho mu izina rya Yesu alabini fota haleluya haleluya Imana itanze urufunguzo muri Shilo buri muntu wese niyakira urufunguzo rwe wari umaze igihe ukorera ku rufunguzo rw'abantu wari umaze igihe ugendera ku rufunguzo z'abantu wari umaze igihe baguheza inyuma ariko Imana itanze urufunguzo muri Shilo mera umuntu ikiganza ubwe agakira urufunguzo rwawe niko Imana ivuze muri aya masengesho akira urufunguzo rwawe akira urufunguzo rwawe akira urufunguzo rwawe nujya ugera mu rugo rwawe ukingure nugera mu kazi ukingure nugera mu bantu ukingure nugera ku mugabo ukingure haleluya haleluya amen